Turabasuhuje abakunzi ba Hinduka Official. Wahisemo neza gukurikirana Hinduka Official. Tubona gushimira abo bakoze subscribe, share, comment, ariko mbasaba n'imbabazi kugira ngo nimba bitakugoye unyemerere ku nshuti ufite udusharingireho abandi, nubwo baba babiri cyangwa batatu, bazamenya neza ubwami bw'Imana, cyangwa se bazamenya ko Hinduka Official hari ibintu byiza bihabera, hari uzahabohokera, hari uzakirira uburwayi, mbese ibintu byinshi nzi neza ko bizahinduka mfatanyije nawe. Ntunyemerere unshigikire twagure ubwami bw'Imana, kandi Imana izabidufashamo. Nzi neza ko Imana izadushigikira, ariko natwe dufatanyije. Aha nawe wabikoze ndagushimiye, nawe utarabikora ngushishikarije kubikora, ko nta gihombo kirimo, nta gihombo kirimo, kandi Imana izatugirira neza. Rero mbasabiye umugisha, Imana ibagirire neza. Ndetse Amazina yanjye nitwa Oliva Tuyisenge. Tuyisenge Olive. Yego. Amakuru? Ni meza. Uzi gusenga? Yego. Hasi waba witwa Tuyisenge ukananirwa gusenga, we si cyaba ari ikibazo? Wapi, urikumva n'izina ko ribivuga. Nanjye nitwa Hatumimana. Niyo mpamvu Imana ijya intuma, urumva? Noneho niyo umuntu antumye, abenshi bakunda kunshima ngo ndatumika. Ni ukuri pe, iyo umuntu antumye ahantu ndatumika. Kubera ko n'izina ariko ribivuga. Yego, nawe ntabwo waba witwa Tuyisenge ngo unanirwe gusenga. Wapi. Yego, reka udusengere, Imana ibane natwe muri iki kiganiro. Dusenge mu izina rya Yesu. Mana, turagushimye, Mana, turaguhimbaje. Urera, urakiranuka, uri umukozi w'umuhanga, uri igiti cy'inganzamarumba, uri ubwugamo bw'umugari. Muri aka kanya tugushimiye ko warinze intambwe z'ibirenge byacu, tugushimiye ko waturindiye ibyacu n'abacu, tugushimiye ko aho abandi baciye bagapfa twe twaciye tukabaho. Izina ryawe nirishimwe. Hanyuma turi imbere yawe turasenze. Isengesho rirema ibitariho bikabaho, isengesho rirakiza, isengesho rirabohora. Muri aka kanya turi imbere yawe, twemerere wururuke ubane natwe. N'umuntu wese udukurikiye wururuka umurebe kandi umurengere, kubera ko uri umurengezi wacu. Hanyuma twagushimiraga, bana natwe muri aka kanya, uduhagarareho kandi udushigikire. Ubane natwe mu bigiye kubera hano byose. Ni mu izina rya Yesu. Amen. Uri nguhaye ikaze. Yego, urakoze. Njye ndi kumva nagukunze ariko. Byiza, natwe nagukunze. Nawe wankunze? Yego, dukundane. Nibyo byiza, n'ubundi abana b'Imana bagomba gukundana. Ariko mu kanya bavuze ngo sinkubaze ibibazo byinshi. Ehe. Umuntu mubaza ibijyanye n'ibyabamo, sibyo? Cyane. Uyu munsi ni umuganda, ntabwo ndakubaza ngo umuganda watangiye kubaho ryari, kuko ntabwo uri umukozi ushinzwe gushyira umuganda mu bikorwa, sibyo? Ariko nkuzi nk'umukozi w'Imana. Cyane. Ndakubaza ku bijyanye n'ukuntu Imana ikora. Oya, nta nubwo navuga ngo ndi umukozi w'Imana, ndi umwana w'Imana. Yego, uri Kubera ko muri izi minsi abakozi basigaye baragira manda bakarangira. Ariko umwana w'Imana, Imana ikomeza kukwita ngo iki? Umwana wanjye. Yego. Yego, uri umwana. None se ubaye umwana ukaba n'umukozi w'Imana hari ikibazo? Ntabwo nta kibazo. Ubundi iyo uri umukozi ariko ukorera papa wawe, ntabwo yapfa kukwirukana uko yiboneye. Wapi. Uko biri kose yanavuga ati: "Burya ni umwana wanjye." Niyo Iyo wagaruka. tuvuze Imana kenshi uyibukira kuko yagukoreye, uri? Iyo tuvuze Imana, nyibukira ku byo yankoreye, yankijije ndwaye. Imana ni byinshi iba yaragiye irengeramo umuntu, ikagukiza urupfu wari ugiye gupfa. Mu mihanda tunyura cyangwa se mu tuyira tunyura, ntabwo tuba tuzi ibirimo. Ariko hari no kuba wabyutse byo byonyine, nabwo wavuga uti: "Imana nabwo nayiha icyubahiro," n'icyo wakishimira. Ni ukuri. Ukavuga uti: "Imana, hahandi ndibutse kubera ko wandengeye byari bikomeye," cyangwa se aha ngushimiye, nabwo nakibuka ko njyewe wakijije umubyeyi wanjye uwa runaka, yarangiza akagira gute? Akagenda. Akagenda. Yego. Imana ishimwe. Wakijijwe ryari, sorry? Yakijijwe ryari? Muri 2020. Muri 2020? Yego. Ubu umaze imyaka 6 ukijijwe? Yego. Imana ishimwe. Wakijijwe ufite imyaka ingahe se? Yakijijwe mfite imyaka 15. Ubwo icyo gihe mba mpise menya imyaka ufite. Yego. Nyine bitari uko abakobwa akenshi bakunda guhisha imyaka, urumva? Nkubaje ngo ufite imyaka ingahe, ntiwabimbwira. Noneho nkahita nkunyuzaho ngo wakijijwe ryari, ukambwira wari ufite imyaka ingahe, ibyo ukabyibuka, nanjye nkahita nteranya. Ugahita uteranya, ugahita ubimenya. Ubwo wavutse 2005? Eh. Ubu ufite 21? Yego. Yo, Imana ishimwe disi. Uri Karame. ufite izihe mpano se? Impano? Impano mfite niyo kuvuga ijambo ry'Imana n'icyo Imana icishijemo nkakivuga. Yego. Kuvuga ijambo ry'Imana n'icyo Imana igucishijemo ukakivuga. Yego. Abo Imana icishamo ikintu rero, urumva, bakakivuga, bitwa abahanuzi. Yego. Uri umuhanuzi? Wigeze uhanura? Yego. Cyane. Urimbwira umuntu wahanuriye bigasohora. Ntabwo babura, hari abantu bagenda baratubwira bati watubwiye ko Imana idukijije wenda nk'ibibyimba mu nda. Imana yaragikoze. Watubwiye ko Imana yishyuye ideni, yararyishyuye. Yego. Ntawe wahanura akagupinga se? Ntabwo babura. Ubundi buriya amasezerano y'Imana yabaye ameze nk'umugore utwite. Umugore utwite isaha cyangwa se amezi 9 ataruzura ntabwo yabyara. N'Imana isezerano yagusezeranyije, iyi saha n'umunsi bitari byagera, ntabwo rishobora gusohora. Yego, ntabwo bibura. Hari n'igihe ubwira umuntu ikintu, ukamubwira uti Imana abantu bo muri izi minsi bakeneye ngo Imana ivuge ikintu ejo buce cyabaye. Iyi, niko akeneye kugira ngo Imana ivuge ngo nguhaye ubukwe ejo buce nyine, baraza gufata irembo, asezerane. Twese niko Ubwo rero iyo ari kubona tuba. isezerano ritinze, tangira kuba ati wasanga runaka yari yavangiwe. Ese ubundi biriya bintu arakuvuga yabikuye? Ubwo nyine ntabwo byabura muri iyi si. Kubanza ibyo uhanura bitinda, kubanza. Oya, none si ko ntabwo turi Imana? Icyo Imana igucishijemo wowe urakivuga, gukora ni ukw'Imana. Urasenga isengesho, ugasenga mu Mana ukize runaka, ugategereza Imana, yarangiza ikagira gute? Igasohoza. Twe turasenga, cyangwa icyo Imana igucishijemo wowe ukakivuga, ubundi bwo gukora kukaba ari ukw'iki? Ari uk'Uwiteka. Yego, ntacyo yigeze ikubwira ngo ubwire umuntu, ikakubwira n'umunsi kizasohoreraho? Oya, bibaho. Imana ijya ibigucishamo yakugiriye icyizere, cyangwa se Imana yicishije bugufi, yarangiza ikaza igatura muri wowe, ikakikubwira, yabikora umuntu agashima Imana ati Imana yagize gute? Yaragisohoye. Yego. Nyine ntawe yigeze ikubwira umunsi na gutya turi kuwa gatandatu, atumva irirahiriye irambwiye ngo kuwa kabiri bizagenda gutanga, izo umuntu akanaza akakubwira bigasa. Ije ibikora, ikabikora ikabiducisha. Yego. Nyine ntawe yigeze ikubwira umunsi? Irabivuga. Nyine mbwira, erega nose njye ntabwo nkuzi, sibyo? Mba nkeneye rero kumenya, kandi tugendana n'iki? N'ibimenyetso. Oya, ijya itubwira iminsi, kandi ikabisohoza. Hari uwo kubwiye umunsi irabisohoza? Yego. Uri sha wambwira. Oya. Oya, niko bimeze. Sha mbwira uti ni Hari igihe nk'Imana igucishamo ikakubwira iti ku munsi runaka wenda Imana igukijije impanuka. Wa munsi wagera, Imana akaba araguhamagaye akakubwira ati yewe, bya bintu wambwiye na wa munsi koko impanuka yagize gute? Yari ibaye, ni Imana yagize gute? Yahabaye. Yego, none se wambwira nyine uwo byigeze bikubaho nyirizina pe, nushake ntuvuge izina gusa, niba ari Julienne wumuvugeho turi kumwe, urumva, niba ari nanjye nta kibazo, njye ibyanjye ku karubanda, ariko hari umuntu udashaka ko ibyo bijya ku karubanda, ariko ukavuga uti ni urugero twe turi gusengera ku Inda Birambiwe, cyangwa turi gusengera kwa Pastor Sekazuba, cyangwa se turi gusengera hehe, Imana irambwira gutya. Oya, njye ni umuntu nasenganye nawe kuri phone, arangije arampamagara, ubwo nyine na Imana yancishijemo ngo mubwire ko Imana imurinze impanuka. Arangije arampamagara ati ni Imana yahabaye impanuka koko yari ibaye. Ni umubyeyi. We wamubwiye umunsi bizaberaho? Yego. Imana yakugiriye icyizere ikabikubwira, nawe niko ugomba guhanura uko ugize gute? Uko utegetswe. Yego, iyo ikubwiye ngo mubwire ngo bizaba mu umunsi runaka, urabivuga. Ugomba kuvuga icyo Imana ikubwiye. Yego. Iyo uvuze ngo bizaba mu mwaka runaka, mu myaka ingahe, ugomba kubivuga utyo. Cyane. Ese ubundi mubibona ute uri? Tubibona gute? Biza gutogaga. Oya, natwe ntabwo tumenya uko bije. Ni Imana ibikugiriye icyizere, cyangwa se ikaba umwanya yicishije bugufi, ikaza igatura muri wowe, ikagutuma icyo igomba kugira gute kugutuma. Nyine njye ubu nshobora kugutuma nkaguhamagara. Ni ori niba urabona akanya, ungire kwa ntuza, umumbarize niba azaba ari njye namubuze kuri telefone. Icyo gihe njye ndaguhamagaye, sibyo? Cyangwa se twaba turi kumwe nkakongorera, ni ori niturangiza gusenga ungire mu Rugarama kunzanira y'imbada, ni urugero. Sibyo? None Imana yo igutuma gute sha? Mwanyibwira ko mujya mumisha mu mporiki. Abantu bagira impano zitandukanye, kandi Imana ihamagara bitandukanye. Hari ababona nk'urwandiko, hari uwumva ijwi, hari ubibona mu iyerekwa. Imana buri wese imuha ibintu bitandukanye. Yego. Oliva turi kuganira we noneho abibona ati? Njyewe numva ijwi. Numva ijwi bimwe nyine nkabibona, Imana ikabinyereka. Yego. Ukumva ijwi iri kukubwira nka gutya turi kuganira, nawe ukumva iri kukubwira? Iyi. Sha, ariko mwana sha, mwarakize nuko nkumva ijwi ry'Imana iri kunyibwirira. None si bikubwiye ngo bwira runaka gutya, kandi akarusho noneho utamuzi cyangwa utazi ngo afite ikibazo runaka. Yego. Cyangwa se ukabisoma. Iyi Imana itanga impano zitandukanye. Sha, mwarakize pe. Nose ubwo uri njye nabigenza utoga ngo nanjye ijye inyibwirira ibyanjye cyangwa imbwira ibyo kubwira abandi? Njye mbibwirwa binyuze mu bahanuzi gusa. Bibyirwa binyuze mu bahanuzi gusa. Natwe twabonye Imana ibiduha. Mwatanze iki se? Ntacyo Ni iki twatanze. watanze? Ntacyo twatanze uretse Imana ibikugiriye icyizere, cyangwa se Imana ikabona ikicisha bugufi, yarangiza ititaye uko umeze, ititaye uko ufite amaso manini, ititaye ko iminwa zawe zihengamye, ikaza ikicisha bugufi, ikaza igatura hagati muri we. Yego. None se wowe urebye ubona yaraguciye iki ugira ngo iguhe impano? Ntabwo nabimenya. Ubwo nta nubwo nanjye sinanayibaza ngo mbese kuki wandobanuye mu bandi, wenda ukangiriye icyizere. Ubwo iyo niyo ibizi cyane. Wumva se icyo ugomba gukora kugira ngo usigasirize impano ari iki? Ugomba gusenga ukabwira Imana uti: "Imana, hanyuma muri izi minsi nyobora, kubera ko njye niyoboye nayo." Kubera ko wowe wiyoboye wavuga n'ibitavugika. Ukabwira uti: "Imana, nyobora kandi ugendane nanjye, kandi muri iyi mpano wampaye umpe n'ubwenge." Yego, bivuga ngo ibiryo bike, amasengesho menshi. Cyane. Guhagarara bikeya, gupfukama byinshi. byinshi, kugira ngo cyangwa se cyane. usigasire impano wahawe. Cyane. Yego, ndacyakubaza ibibazo byinshi. Oya, nta kibazo. Ukumva biri kujyamo, ntabwo ndi kukubangamira? Oya, wapi. Uko wambwiye ngo sinkubaze byinshi, none nakubajije byinshi. Oya, nta kibazo, ntacyo bitwaye. Niwumva bigize icyo bigutwara, umbwira uti: "Rwose rekeraho nawe ujye uri gukomeza kumbaza." Ariko nakwiseguye, ntabwo ndakubaza ibyo gucuruza, kuko sinigeze nkumenya nk'umucuruzi. Nkuzi nk'umwana w'Imana, urumva? Nkuzi nk'umunyamasengesho. Ndakubaza ku bijyanye no kugira ute, no gusenga. Yego. Wigeze uvangirwa? Ntabwo nabimenya. Ntabwo wigeze uhanura ukumva wavangiwe? Ubundi iyi Mana Imana iba yaraduhaye ntabwo ari iyo gupfa kuvuga ngo buri kantu kose ubonye urapfa kukavuga. Manza wabwira Imana uti: "Se Mana, iki kintu ngiye kuvuga," cyangwa hari n'igihe uje kuvuga ikintu ukabwira Imana uti: "Manza umpe ikimenyetso." Nibyo biba ari byiza. Bivuga ngo ntabwo uravangirwa? Ntabwo nabimenya. Hoya, wabimenya. Ariko nta n'umuhanuzi utavangirwa. Yego. Nose wowe wigeze uvangirwa? Eh? Wigeze uvangirwa, byagenze? Oya, ntabwo namenya ngo naravangiwe cyangwa se navangiwe, ariko nta muntu uba atavangirwa. Oya, ubwo bitakubayeho ntabwo wavangiwe. Wapi. Sibyo? Ahubwo wowe usubije impamvu utavangirwa. Njyewe nabayeho mwarimu, bivuga ngo ubwo njye ikibazo urakigira nkahita ncyumva. Urumva, bivuga ngo impamvu utaravangirwa ni uko iyo Imana ikubwiye ibintu nawe udahita uhubuka ngo ubivuge, akenshi usaba n'iki? N'ikimenyetso. Yego, ugasaba Ibyo biba ari byiza. Hari igihe ubwira umuntu ikintu akavuga ati: "Byari hehe? Gute, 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 gute?" Ugomba kubwira Imana uti: "Imana, nubwo iki kintu kinshishije mu bantu, umpe ikimenyetso." Ukabwira umuntu uti: "Hano wenda icyaha cy'ubusambanyi," ukabona ari kubishidikanyaho kugira ngo umanze wa akubaze byinshi cyangwa se akujyane kure. Umanze wabwira Imana uti: "Imana, mbere yo kuvuga iki kintu, mu bwenge kabiri cyangwa se umpe ikimenyetso." Nibyo biba ari byiza. Wowe usaba ibimenyetso kugira ngo utaza kuvangirwa. Nibyo byiza. Olive asengera he? Nsengera mu Bakatolike. Wow, usengera mu Bakatolike? Yego, yaravuze. Imana ishimwe, Imana ishimwe. Yavuze ngo buri muntu mu itorero aba Aba uwejejwe uwejejwe muri muri ryo. ryo. Kandi mu ijuru ntazajyayo amadini. Oya. Wapi. Hazajya ukijijwe neza. Nyine izi impamvu nishimye nyine, Umukatolike njya nakira ni umwe witwa Ntawunoza Barera Jean Bosco. Hano hepfo. Yego, ndishimye rero kuko mbonye undi pe. Ayayayayayaya, Imana ishimwe. Abenshi nakiraga ni Abadeperi, Abangirikani, Adeperi n'Abangirikani nibo benshi. None ngize amahirwe mbonye Umukatolike wa kabiri. Ayayayayaya, nose ntabwo bajya bakurwanya, ko akenshi mu Bakatolike ntabwo navuga ngo bemera ubuhanuzi, ariko bitari ku rwego rwo hejuru ugereranyije na za Adeperi na za Angirikani? Cyane. Ntabwo bajya bakurwanya? Oya. Ntabwo bandwanya. Nose ko utambaye ishapure? Oya, none si arega ugomba gusenga ariko ukubahiriza n'itorero. Yego, none ko utaryubahirije ngo wambare ishapure? Ndaryubahiriza. Iyo nagiye gusenga nyine, iyo nagiye mu misa, iyi ndayambara. Yego, Imana ishimwe. Olive atuye he? Mu mudugudu, akagari, umurenge? Ntuye mu mudugudu wa Rutamba, akagari ka Gafumba, umurenge ni Rugarama, akarere ni aka Burera. Ahitwa Nyarwondo, sibyo? Imana ishimwe. Ori Karame. Ikintu kiba cyanzanye pe, abantu bagiye babyumva, njyewe nkunda ubuhanuzi. Impamvu ni iyihe? Njyewe ndi muntu ki? Njye Gafifi uri aha ngaha, umwana wo ku Kivumu, niho navukiye mu cyahoze ari komini Nyamyumba, umwana w'inyamyumba, sibyo? Niba abami ba Ahabu, ba Yehoshafati, bandi barajyaga gutera cyangwa bagira icyo bakora, bakajya kubaza umuhanuzi ati: "Ese dutere cyangwa ntidutere?" Sibyo? Yego. Kandi ari abami bakajya kubaza bamenya. Ngiye kuba nabaza umuhanuzi nti: "Imbere yanjye bimeze bite?" Hari ubwo naba mpemutse. Niyo mpamvu rero nkunda abahanuzi. Noneho nkavuga nti njye ubwo mbakunda, kandi pe akenshi ubuhanuzi burafasha. Iyo Imana yakubwiye ngo izagukorera, izakugirira neza, biguha courage yo gukora, kuko nawe uba uzi yuko bitazava mu ijuru ngo byizane. Akenshi rero mba nshaka ngo abantu babahamagare mufatanye gusenga. Uzaguhamagara uzamusengera? Nta kibazo, namusengera. Azabe yitwaje angahe? Ntayo. Ntayo. Twaherewe ubu. Ubuntu tugomba gutangira ubundi. Azabe Ugomba yitwaje iki? Azabe yitwaje iki? Icya mbere ni umutima umenetse. Iyi kandi agaca no bugufi. Warangiza nawe ukamusengera. Yego. Azahita akubwira ibyifuzo bye cyangwa Imana izabikubwira? Akenshi Imana irabikubwira ataranabikubwira. Iyo umuntu ashobora kukubwira icyifuzo cye, njyewe nta nubwo nabikunda. Kubera ko habwa igihe umuntu ashobora kukubwira icyifuzo cye, nawe ugahita ufatira. Hari abahitaga bafatiraho, umuntu akubwira icyifuzo ugahita wumva avuze n'ibindi n'ibindi bitewe n'icyifuzo yumvise umubwiye. Ariko nimba koko ari Imana ikurimo cyangwa se yaguhamagaye, ugomba kumubwira uti: "Nsengera." Niba ari icyo Imana iguhishuriye ukamubwira, yaba ari ntaco warangiza ugasenga ukamubwira uti: "Ntari ibi." Ntuvuge n'ibyo Imana itakubwiye. Nibyo biba ari byiza. Uvuga ngo akenshi iyo umuntu akubwiye ibyifuzo byagiye bikuderanja, ugasanga utwawe n'amarangamutima. Iyi umuntu ashobora no kuguhanura amarangamutima, kuvuga ati: "Nsengera iki kibazo iki n'iki," ugasanga ufatiyeho n'ibindi byose. Uzareke niba ari Imana imurimo, Imana imuhishurire koko, akubwira ati: "Iki Imana iragikoze," n'ibi bimucishije. Yego, byishyireho kuri wowe kuko ndi kukubaza uzaguha. Yego, none se ntabwo ari njyewe njyenyine, n'undi wundi ushobora kumwakura nyine. Ntabwo ubundi niba ari umuntu nyine wizeye ko agiye kugusengera, kandi wizeye Imana imurimo, atari we wizeye. Ugize icyizere, atari wowe ugiriye icyizere, ari Imana yo mu ijuru irimo ugiriye icyizere. Mubwira uti: "Mfasha, unsengere." Uti atiriwe arakubwira ngo ndi kubabara ahangaha, ndi kubabara ahangaha. Niba ari Imana ikurimo koko, cyangwa se Imana ikeneye kugira ngo imurengere, izabigucishamo. Ni ukuri. Twemera duhe nimero. Nimero yanjye ni 079 630 34 42. 0796303442. Yego. Tuyisenge Olive. Yego. Iba no kuri WhatsApp? Wapi. Nta smartphone ufite? Wapi. Imana yeguhe wana mu izina rya Yesu. Mu bubiko bwayo ifite nyinshi, hari amaduka menshi Musanze hehe. Imana igenda ikuremo smartphone iyiguhe. Ibiri mu isi byose ni ibyayo. Ni ukuri, ngenda yiguhanuriye, uzayibona kandi vuba. Imana ishimwe. Akanwa kacu kararema. Ni ukuri. Ni ukuri pe. Igomba kutubera uko twizeye. Iyiguhe nawe. Iki kiganiro twagiranye ujye ubona ukuntu ukireba, kandi njye nkurikije uko Ni nagukunze, ntabwo tuzakorana ikiganiro kimwe. Wapi. Nzahanagaruka dukora ibindi, keretse niba wowe wanyanze. Oya. Banishinguza gukunda umuntu akakwanga. Yaravuze ngo kubana kwabo kwiza bagomba kugira gute? Guhugurana, yego. Karibu rero n'umwanya w'ijambo ry'Imana. Yego. Kadusome ijambo ry'Imana. Mbere yo kumva ijambo ry'Imana, katumanze dusenge kugira ngo idushoboze, kubera ko dushobozwa nayo, iduha imbaraga. Ni ukuri. Mana, turagushimye, uri umukozi w'umuhanga, uri Data wa twese. Uri Imana igira neza bugaca bukira, uri ubwugamo bw'umugari, witwa Ndiho, uri Rubasha. Muri aka kanya tugiye kuvuga ijambo, ntabwo dusengeye ijambo, ahubwo turasenze ngo njyewe ugiye kurivuga umagarareho, kubera kuri Data wa twese. Ijambo ryo rihora ryejejwe, rekubane natwe muri aka kanya. Buri umwe wese urumvira ijambo rigira ibyo ribohora, rigira ibyo rirema, rigira ibyo ryica, kandi rigira ibyo rikiza. Ni mu izina rya Yesu. Amen. Tugiye gusomana ijambo tugiye gusanga ni Yesaya, ni 14, umurongo wa 24. Wadufasha ukadusomera? Yesaya ibice 14, umurongo wa 24. Dusome mu izina rya Yesu. Amen. Umutwe w'amagambo aravuga ngo: "Uwiteka aburira Ashuri n'Ubufilisitiya." Naho? Yego. Uwiteka Nyiringabo ararahiye ati: "Ni ukuri, uko nabitekereje niko bizasohora, kandi uko nagambiriye niko bizaba. Nzavunagurira Abashuri mu gihugu cyanjye, kandi nzabaribatira mu misozi yanjye miremire, maze uburetwa babakoreshaga buzabavaho, n'umutwaro babahekeshaga uzabava ku bitugu." Ushaka kurekera. Amen. Amen. Ijambo riratubwiye ngo: "Uwiteka Nyiringabo ararahiye ati: ni ukuri, uko nabitekereje niko bizasohora." Hanyuma wowe, uko Imana yagusezeranyije isezerano, cyangwa uko Imana yavuganye nawe, ijambo riratubwiye ngo niko bizasohora, uko yabigambiriye kandi niko bizaba. Ubwoba wari ufite, cyangwa se uko wari ukuvuga ngo Imana yarakubesha, ntabwo Imana ijya ibesha, kubera ko ijambo riratubwiye ngo: "Uwiteka Nyiringabo ararahiye." Hanyuma Imana igira ibyo yirahira ku buzima bwawe, wowe udukurikiye, cyangwa se wowe uri kutwumva. Imana igira ibyo yirahiraho wowe uri kutwumva muri aka kanya, kandi iravuze ngo imitwaro baduhekesheje izatuva ku bitugu. Waba uhetse umutwaro w'uburwayi, akaba ari wo ukuri ku bitugu, waba uhetse umutwaro w'ideni, akaba ari wo ukuremerereye, ariko ijambo riratubwiye ngo uzatuva hehe? Ku bitugu. Niko ijambo ritubwiye. Hanyuma Uwiteka Nyiringabo yirahire ku buzima bwawe, Uwiteka Nyiringabo yirahire ku buzima bwacu, ku buzima bwanjye, wowe udukurikiye, cyangwa se wowe uri kutwumva. Uwiteka agira ibyo yirahiraho ku buzima bwawe, kubera ko umaze iminsi uri gusengera ikibazo runaka cyangwa icyifuzo runaka. Imana ize yirahire ku buzima bwawe, nirangiza igikore, kubera ko iyo umuntu yirahiriye ikintu, cyangwa se ukajya hari ukarahira ikintu, uba usezeranyije kuzagira gute? Kuzagikora. Hanyuma Imana igira ibyo yirahiraho ku buzima bwawe ubwo munsi, wowe udukurikiye, cyangwa se wowe uri kutwumva. Nirangiza iyo mitwaro baduhekesheje iyidukure ku bitugu, kubera ko ari Imana ishoboye byose. Imana ikomeze yirahire ku buzima bwacu, wowe unkurikiye cyangwa se wowe uri kutwumva muri aka kanya, kubera ko ni igihe kirekire Imana idusezeranya ibintu ukabona ko byatinze, ariko Imana ize yirahire ku buzima bwawe, Imana yirahire ku buzima bwacu. Wowe uri kutwumva cyangwa se wowe udukurikiye, Imana ize yirahire ku buzima bwawe cyangwa se yirahire ku buzima bwanjye, kubera ko ari Data wa twese. Harakomeje akatubwira ngo ni ukuri, uko nabitekereje niko bizasohora, kandi uko nabigambiriye niko bizaba. Nzavunagura Abashuri mu gihugu cyanjye, kandi nzabaribatira mu misozi yanjye. Nzabaribatira mu misozi yanjye, kandi nzabaribatira. Imisozi yanjye miremire. Yego. Maze uburetwa babakoreshaga buzabavaho, n'umutwaro babahekeshaga uzabava ku bitugu. Imana ishimwe. Amen. Ufite umutwaro ku buzima bwawe, waba ufite umutwaro w'ideni, waba ufite umutwaro w'icangiro, waba ufite umutwaro w'ikode, ariko ijambo riratubwiye ngo uzatuva ku bitugu. Hanyuma hari ibintu bikuremerereye, wowe uri kutwumva cyangwa se wowe udukurikiye aka kanya, Imana izi ibigukure ku mutugu kugira ngo uruhuke, kubera ko iyo wikoreye umutwaro ugenda uremerewe kandi urushe, no kugenda birakugora. Iyo ufite ideni, no gusenga, bitewe n'uko ideni rikuremerereye, urasenga ariko ntagusenga neza. Hanyuma ijambo riratubwiye ngo umutwaro baduhekesheje ugiye kutuva ku bitugu. Imana izi kuri uwo mutwaro w'uburwayi ku bitugu rwawe, Imana izi kuri uwo mutwaro w'ideni ku rutugu rwawe, Imana izi kure uwo mutwaro w'ikode ku rutugu rwawe, Imana izi kuri uwo mutwaro w'uburwayi ku rutugu rwawe, kubera ko niko ijambo ritubwiye, n'uburetwa badukoresheje uzatuva, n'umutwaro uzatuva ku rutugu. Imana ibyo byose izibikure ku buzima bwanjye. Hari irindi jambo tugiye gusomana, ni Yobu 5 umurongo wa mbere, dusomere. Yobu 5. Ibice 5 umurongo wa mbere. Ibice 5 umurongo wa mbere: Hamagara noneho, hari uwagusubiza. Uwo mubera watabaza ni uwuhe? Kuko umujinya wica umupfapfa, kandi ishyari ryica ubuze ubwenge. Nabonye umupfapfa ashora imizi, ariko muri ako kanya mvuma ubuturo bwe. Bishaka kurekeraho. Yego. Ijambo riratubwiye ngo, ni Yobu 5, ibice 5 umurongo wa mbere, aratubwiye ngo hamagara noneho, wari uwakumva. Umaze iminsi uramubwira uti: "Nyabuneka, nari nkeneye kugira umfashe kuri aka kabazo," akakubwira ati: "Ndahuze, ni mu kanya." Wamuhamagara, bitewe n'uko ugiye kumubwira uti: "Yewe, ejo mfite ideni, ejo uzaza umfashe," cyangwa se "Mfite urubanza, ejo uzaza umfashe ndebe nimba iki kibazo kirakemuka," akakubwira ati: "Ndahuze, ejo ntabwo nzaba mpari." Ariko ijambo, Yobu 5 umurongo wa mbere, aravuze ngo hamagara noneho, hari uwakumva. Umaze iminsi uri guhamagara, wanasenga isengesho, uri guhamagara Uwiteka, ukumva isengesho ntawe riri kugera. Ariko uyu munsi cyangwa se aka kanya, wowe uri kudukurikira, ijambo riravuze ngo noneho ongera uhamagare, hari uwakumva, kubera ko umaze igihe kirekire uri guhamagara hakabura uwakwitaba. Ugahamagara, n'uwo uhamagaye wari uzi ngo agiye kugufasha mu kigeragezo cyangwa se mu kibazo runaka urimo, akakubwira ati: "Ndahuze." Ugahamagara uri kumubwira uti: "Nsengera kuri telefone," cyangwa se "Mfasha muri ubu burwayi mfite, unjyane kwa muganga," akakubwira ati: "Simpari." Ariko ijambo riratubwiye ngo uhamagara noneho, hari uwakumva. Ni ukuri. Hari uwakumva. Hari igihe umaze iminsi uri guhamagara, ugasengera ikigeragezo runaka, ugasengera ideni runaka, ukabona ideni uri gusengera ejo n'ubundi riracyahari, ugasengera uburwayi, ariko uburwayi ukabona ntiburi kuhava, ugasengera ikode, ahubwo ejo bakaza kugira gute? Kukwirukana mu nzu. Ariko ijambo riratubwiye ngo noneho hamagara, hari uwakumva. Muri izi minsi ikintu kiri gutuma abantu bacogora, turi kurebera Imana mu byo itari yakora, aho kugira ngo tuyirebere mu byo yagize gute? Yakoze. Mu byo yakoze. Ntabwo wibuka ko Imana yagukijije impanuka cya gihe ngo bigutere kuvuga uti: "Na biriya Imana izagira gute? Izabikora." Wirebere Imana mu byo itari yakora, yirebere no mu byo yakoze. Ni ukuri. Uyirebere ko yagukijije cya gihe uri mu mwuka, uri kwa muganga, uri mu bitaro. Uyirebere muri ibyo byose, uvuge uti: "Imana, na ririya deni wagira gute? Waryishura." Twirebere Imana mu byo itari yakora, tuyirebere no mu byo yakoze. Kandi ikindi, muri izi minsi abantu bari kunanirwa, ariho twari tugiye gusingira. Abantu bari gucogora gusenga, ariho wari ugiye kwakira ibisubizo byawe. Kandi gutinda kw'isezerano nibwo burame bw'umuntu. Ni ukuri. Gutinda kw'isezerano nibwo burame bw'umuntu. Wicogora, ongera wambare imbaraga, wongere uhamagare, niko ijambo ritubwiye. Ahari noneho ubwo umunsi wongere usenge, ahari noneho ubwo umunsi Uwiteka yakumva akaza akishura iryo deni. Wongere uhamagare, noneho Uwiteka yakumva akaza akagukura mu ikode, akakubakira. Kubera ko twabonye abantu Imana yubakiye inzu, twabonye abantu Imana yishurira ideni, nta ruhara bigizemo, Imana igakora igitangaza, yarangiza ikagira gute? Ikamwishurira. Hanyuma ijambo riratubwiye ngo hamagara, wicogora, winanirwa, ariho twari tugiye gusingira. Niko ijambo ritubwiye. Hamagara, noneho hari uwagira gute? Hari uwakumva. Ongera uhamagare wowe wari ucogoye, ongera usenge. N'umuririmbyi yararimbye ngo ntiducogore gusenga kugeza ubwo Yesu azagira gute? Azaza. Azaza. Turi gucogora kandi ariho twari tugiye gusingira. Uri gucogora kandi ibisubizo byawe wari ugiye kugera ku mwanya kugira ngo usingire ibyo Imana yagusezeranyije, ukareba inyuma aho kugira ngo urebe imbere, ubwire Imana ngo: "Mana, bitewe nibutse nuko wanyambitse nambaye ubusa, hanyuma ngize icyizere y'uko na ririya deni wagira gute? Waryishura." Hanyuma ijambo riratubwiye ngo hamagara, wikomeza gucogora. Wowe udukurikiye, wowe uri kutwumva, ongera uhamagare kandi wongere ugire kwizera, ntucogore, kubera ko niho tugiye gusingira. Iyo urugamba rukomeye niho ruba rugiye kurangira. Kandi Imana ntabwo ijya ikina amajonjora, ijya ikina kuri finale. Bari kubona ko byarangiye, bari kubona ko ejo baragutereza cyamunara, uri kubona nawe ko ugiye kuburara, niho Imana yishakira igitambo kuri finale. Uri kubona ko byarangiye, yarangiza Imana ikaza ikakugaburira wari ugiye kuburara, Imana ikakwishurira ideni wari ukubona ejo mu gitondo baraza kugutereza cyamunara. Uri kubona uri guhumeka kuka kanyuma, urenda gupfa, kuri finale bategereje ngo bahamagare ngo runaka byarangiye, niho Imana yururukaga, yarangiza ikaza ikagira gute? Ikagukiza. Hanyuma murakoze, ijambo ry'Imana nari mfite ni iryo. Ibirenze ibyo, Yesu aduhaza ibyiza. Amen. Hamagara, hari uwakumva. Reka duhamagare, hari utwitayeho, araduha Ni ukuri. keya. Imana ishimwe. Cyane. Uri Karame. Tuzakora ibindi biganiro. Nta kibazo. Njyewe nafashijwe ndagaruka. Ntacyo ntafashijwe bitwaye. sinagaruka, ariko ndikumva nafashijwe, tuzakora ibindi biganiro. Yego. Reka dusoze n'isengesho. Mana, turagushimye, urera urakiranuka, uri Data wa twese. Ijambo ryawe riratubwiye ngo niduhamagare hari uwatwitaba. Muri aka kanya twemerere, turaguhamagaye, turaguhamagaye muri aka kanya ngo ugere ku barwayi ukize. Turaguhamagaye muri aka kanya ngo wishyure amadeni. Turaguhamagaye muri aka kanya ngo ugaburire abantu bawe. Turaguhamagaye muri aka kanya ngo ukize indwara zananiranye. Turaguhamagaye muri aka kanya ngo utange amahoro mu ngo zidafite amahoro. Turaguhamagaye muri aka kanya ngo utange urubyaro ku babuze urubyaro. Kandi irindi jambo ryawe ryatubwiye ngo urirahiriye. Urongera ijambo riratubwira ngo hari imitwaro dukuye ku bitugu. Reka, hari abantu bawe bararushe, hari ibibaremerereye. Mu izina rya Yesu turasenze, iyo mitwaro ibaremereye reka uyibakure ku bitugu kugira ngo baruhuke. Hari imitwaro y'uburwayi, hari imitwaro y'icangiro, hari imitwaro y'ideni, hari imitwaro yo kubura urubyaro. Iyo yose turasenze muri aka kanya ngo uyibakure ku bitugu kugira ngo baruhuke. Ngaho turabizi, ijambo ryawe rirarema, ijambo ryawe rirakiza, ijambo ryawe rirema ibitariho bikabaho, ijambo ryawe ryubaka ibyasenyutse bikubakika, ijambo ryawe rizura ibitari biriho bikongera bikabaho, ijambo ryawe riha ibidafite ishusho ryarangiza rikabiha ishusho, ijambo ryawe ritanga akazi, ijambo ryawe ritanga icyerekezo. Niyo mpamvu muri aka kanya twasengaga turi kugushimira ko ijambo ryawe rirema, turi kukubwira ngo turahamagaye. Buri umwe wese udukurikiye, reka guhamagare, nurangiza umwitabe, kubera ko umuntu ahamagara agaruka afite ikibazo, kandi umuntu ahamagara agaruka atewe. Ngaho nyemerera mu izina rya Yesu, buri umwe wese udukurikiye aguhamagare, nurangiza iyi mitwaro abantu bawe baremereye, baremerewe, imitwaro abantu bawe ibaruhije, uyibakure ku bitugu. Urakoze, ni mu izina rya Yesu, amen.